yonje. Ndakubaha ariko amakosa wakoze sinzi ibyo nakubwira. Iyo musanzwe ni bisanzwe mu frere. Genda. Ndamubura nanjye kumureba. Ufite abanje kumutelefona? Ufite abanje kumutelefona?
telefone kandi nze kaba hano ari heze ari heze hawo hari wowe n'umukobwa wawe ase mwamushyize mushiki wanjye cyase ubona ari tunga umuntu yagurisha mu by'ukuri mwamushyize ni tunga umuntu yagurisha bakamuha amafaranga ariso yirirwa yikuba umukobwa nawe none uteye muje kubaza mushiki wawe kandi shanga ibintu wo n'umukobwa wawe ahantu mwashyire mushiki wanjye mba mwana mwishye mwatubye aho mwamuhambye basi tukajya kumara ariko ibyo gucika bica amarema ibaza umpagaze hejuru ariko shanga ariko shanga urambwira cyo guhagaze hejuru nkubaza mushiki wanjye Shanga, wait. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Buri urebye ubona utantererana gutise urumva ari njye ugomba gutanga amatangazo none se twebwe twayatanga ntituzi uburyo yagiye ntituzi amasaha yagendeye ntituzi icyo yari yambaye twayatanga gute koko umwana naramureze reba uko angana none kuba naramureze mbari nanjye utanga amatangazo nibyo byose ndi kuvuga hano n'isi byo benzanye nje kukubaza nigeze ngutuma ku mugabo wawe umuntu ukuze nkawe ufite imyaka nk'iyawe uminjajwa gute njyewe ndinjajwa nkubwire ibanga nurangiza ugiye kuribwira umugabo wawe narimo gutumyeho yego mana yanjye wapi ahubwo akwita injajwa gute se byagenze gute ibi ni ukuvuga ni ibiki niko sa bakubwiye ko kugira ngo umugabo akwizere cyangwa wubake ariko umubwira ubujajwa bwa ko wamenye kose ngo ugende umubwira barakubeshye ariko sinamubwiye iki ni ibiki uri gushaka kuvuga ibyo mubwiye ntabwo ubizi ibuka umunsi uza mu rugo uribuka nkubwira ngo hari umuntu wampaye miliyoni ngo mushyingire bete umva rero nkubwire umva byigutera umutima mubi ibyo rwose nabimubwiye nikinira ari ibintu biri aho ngaho nanjye se warabivuze narabivuze ibyo bintu warabivuze sa erega nawe warabimbwiye Mbese narakubeshye? Mbese bangana icyo wibagiwe? Oya ntaga cyo bisobanura. Umunwa wawe nakayunguruza. Oya ntaga cyo bivuze. Sinjye nkunda utugore tumeze nkawe, tubunze umunwa, nkunda iyo mvuganye n'umuntu ikintu, akagisigaho yicaga ahaguruka akagenda. Aho kugira ngo ugende ukibungana. Ubwo agira ngo akunda kwizere rero. Yumve ko uri umugore mwiza, umubwira buri kintu. Ariko ari wabimbwiye. Sinakubeshye,
hari wabimbwiye urakoze ubwo ninge wananiwe ubwo ninge wananiwe kwibikira ibanga yego umbasa hako nago heza bancashwa we cyerekana nako ninge ko cyakwibara mbwi ubwo ubwo ushano konje mu kuko tashye kalisa akazi gasaho gacogotse ukuntu ariko mu mabebe kankubaza ikintu kimwe kano subise tangiye kuvugana umushiye ariko bizageza ryari kunshinja kugiye nguca inyuma ibyo subikuye abo wiri kugenda ubibwira abo mwirirwana ujye nushinja kugiye nguca inyuma ufite ibimenyetso bingana iki ni perereza so ryurimo okay niba ari perereza akankorohereze utaza kuvunika hari icyo mvuga udakora ariko kambwire kandi utuzi tubyumvikaho neza udodo uwo munwa wawe kuko nahi bimenyetse ufite bifatika ko giye ngucino bazajye kuzana imashini suka wishyira ngo nguki umva ngi nge n'ubantu manyanya ukamenye kwa umva ukamenye we ya William ni kindi gihe ushaka no kugeza aho kujya nkubita wagiye kubwira mugore ukukabari ngo ntango twaratandukanye se warankinguye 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 kare byo ndi kukubaza nkubwire umva nkubwire masa abanyamafuti ntimutangwa no kwigira intare imenya kutonoma ari kuziritsa